Hello guys, ndabasuhuje bakunzi ba Yego TV Show. Guys, ndagira ngo mbabwire hari ibintu byateye hanze aha, abantu bari gushuka abandi ngo hari uburyo bakwereka uko ukorera amafaranga online, uburyo ki bagufasha kwinjiza wibereye mu rugo, wicaye mu rugo utavunitse, ukabona amafaranga byoroshye. Guys, biriya bintu barabeshya, ntibagomeze kubabeshya babarira amafaranga, barimo barabeshya. Ndagira ngo mbereke ngo hari ukuntu ngo uriyandikisha, wamara kwiyandikisha barangiza baba bashyizemo linki ukiyandikisha. Nyine urumva bya bindi by'urubyiruko byateye, nyine turashaka amafaranga, turashaka nyine kubona amafaranga tutavunitse n'iki. Guys, biriya bintu barimo baratubeshya, ahubwo na duke wari ufite ugasanga uratubuze. So ndagira ngo mbabwire rero, njyewe namaze kubavumbura. Kandi umva, mwitondere ubucuruzi ubwo ari bwo bwose bwa online, umva mubwitondere, burimo kushuka Abanyarwanda benshi bari kubura amafaranga kubera ibi bintu by'ubucuruzi bya online. So mwitonde, mubyitondere, nimujya mujya kubikora mujye mubanza mutekereze kabiri, mushishoze, kuko barimo kwambura abantu cyane. Abantu hanze aha babamereye nabi. Hari negeze kujya kuri Instagram, so nandikaho ibintu bijyanye n'inkweto. So uwo muntu njyewe nagiye kubikora ari umuntu nyine wanyoherereje abantu bamutuburiye. So abo bantu narababonye, nanjye mbasaba inkweto, bambwira ko bagomba kuzinzanira, ariko wa muntu yabimbwiye njyewe nari namaze nyine kubandikira, nanjye nshaka kuguriraho inkweto nyine bisanzwe. So noneho we aza kuza aho nkorera, arambwira ati sha nahuye n'ikibazo, aranganirira ambwira uko ikibazo kimeze. Ndamubwira ariko uze kumpa nimero ndebe, ayimpaye mbona ndabazi, ariko njyewe nari ntaramara kwishyura. So wewe yari yamaze kwishyura, baramubwira ngo bari bubimuzanire nyine, baraza gufata moto babimuzanire. Yamaze kwishyura, yaramaze kwishyura ibihumbi bigera kuri 60. Araza mbona arababaye cyane, ndamubwira ese, arambwira ati nibyo nababwiraga, ma nimero ndabandikira nyine turadiringa nyine nanjye, kubera ko uwo mushuti wanjye yari yabimbwiye, nshaka nyine kubagira ukuntu nyine nyuma sinabijyamo, mbona nyine ni ubujura. Hari ibintu byinshi byateye, abantu bari kujya ku ma Facebook akandika ngo hari uburyo ki wabona amafaranga utavunitse, ngo hari umva bariya abantu bari kwiba. Hari n'ibindi ngo ukora amafaranga nimba ari ngo Google Pay wati, nyine bakagushuka ngo urishyura aya, ngo uratanga aya makode, ibintu byinshi. Guys, ndagira ngo mbereke ubutaha mu kiganiro gitaha nzabazanira, noneho nzabazanira n'abo bantu n'amazina yabo. Noneho ndashaka kubaha amazina y'abantu bamazeho amafaranga y'abana b'Abanyarwanda, urubyiruko, babiba bababeshya, umva bameze nabi cyane. So rero nshuti zanjye, mwitonde, mwitondere aba bantu. Na duke wari ufite, bya bindi bakubeshya ngo urakora, ngo wibereye mu rugo, wibereye mu gitanda na twa tundi ducyari ufite utatubura, ngo urimo uriruka ku bintu bidahari. Biriya ntibihari, ni ibyo gutubura n'ibyo kubeshya abantu, gutuburira abantu babareba. Basigaye babona ko ari ibintu nyine bitagishoboka, abantu bose barabamenye. So noneho rero ibihanze ubu ni ugutuburira abantu banyuze online. So mwitonde, mugerageze kwitonda, ndabibabwiye kuko nanjye byari bigiye kumbaho. Urumva n'uwo mumama w'inshuti yanjye nababwiye byamubayeho. So Abanyarwanda tugerageze kwitonda ahubwo dukore, tugerageze kwitonda ahubwo dukore. So rero nimba wifuza kujya ureba ibiganiro byanjye, ndashaka kujya mbategurira buri munsi, nkajya ngerageza gushaka nyine ibintu biri abantu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kubera iki umuntu yicara akumva yabeshya abantu, akumva yafata abantu nyine akabakoresha uko nyine wabyumva. So rero ubutaha nzabazanira amazina y'abo bantu, nimero z'abo bantu n'amakode yewe ndetse bakoresha. Banyarwanda mwitonde, ni ibanga mbibiye ibanga. Kandi nimba wifuza kujya uhora ureba ibiganiro byanjye, so wibuke gukora subscribe, share, so kugira ngo nyine mbashe kujya mbagezaho ibiganiro byanjye bitagoranye. Kizafata indi ntera kuko abantu ni hahandi usanga abana baze nawe bagutuburiye 60,000 wahembwe uyu munsi, wigomwe, wavuze ati reka ngure aka kantu nari nkakeneye, warangiza nikakugereho. Hari byinshi uba wigomye. So mugerageze ibi bintu by'ubujura bya online, cyane cyane bari kubinyuza kuri MTN. MTN baguha kode cyangwa nimero ukishyura. Umuntu iyo wahamagaye 1 2 3 ntabwo mushobora kumva ko hari ikibazo. Aba bantu bari kwiba cyane. So inshuti zanjye rero n'abatindiye reka dusoze. So buri wese wari unkurikiye ndamushishikariza gukora subscribe kugira ngo nishyiraho ikindi kiganiro ujye uhita ukibona bitakugoye. Kandi ikindi mugerageze nyine gushyiramo ubwenge cyane. Nta mpamvu yo kugira ngo umuntu aze agusahure, barusahirira mu nduru nk'uko perezida ajya abivuga. Ntago tubakeneye, buri wese agomba gukora, twese dufite amaboko, nta muntu ugomba gukorera undi. Rero ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo njye mbasha kubagezaho ibiganiro nk'ibi. Ngiye gukomeza mbikoreho ubushakashatsi. Ibi bintu ndashaka kubijyamo in deep, nkamenya kubera iki. So inkunga yanyu irakenewe, munere inkunga, mushyigikire. Impamvu mbikoze ni uko nabonye nyine bizengereje Abanyarwanda, ninjye watinyutse. So dufatanye tuzabigeraho. Ciao ciao.